nagicyo nzakora zazamuri bendera vugi chongami wangore ubutumwa ubushaka gutanga n'uyu munsi itanga ubutumwa binyuze mu ndirimbo kandi ni impano wahawe ese ubundi waruzi kufite impano oya ntabwo nabimenye wabimenye ryari rero Sir for Jesus ugatsinda wowe tubona kufite impano gusega kwanje kuko gereho Panorama oro yanche Reka tugaruke kuri Cynthia. Cynthia ufite indirimbo yawe? Yego ndayifite. Oya barete se nkazayiririmba narayisohora. Ah ya nta muhanzi ufite indirimbo ibiri. Eh ntago wayisohora. Mbega uri gukipinga. Eh okay. Wese ubu hari umuntu wagushishura? Eh abantu babacanye ku maso. Twongeye kuguha ikaze mukunzi wa Shiro TV ukomeje kwicyana ibiganiro bya Shiro TV kandi twongeye kugushimira wowe ukomeje gukora subscribe, share na comment no kumenyekanisha ibiganiro cyane ko Shiro TV ihaye intego yo kuzamura abana bakiri batonya akaba uyu munsi akaba nayo impamvu uyu munsi turi kumwe n'abana bafite impano zitandukanye ba participatinze cyangwa se bitabiriye irushanwa rya Stars for Jesus Season 3 akaba ari umugisha ukomeye tukaba tugiye kuganira nabo n'abaririmbyi nibo batwaye ibihembo mu kuririmba reka ntangire kubabaye wa mbere kuko buriya duhera ku kwabwana welcome uribwira abantu abakunzi ba Shiro TV then Murakoze amazina yanjye nitwa Umutoni Ange Michael. Ange Michael Umutoni. Umutoni cyangwa Umutoni? Umutoni. Okay. Niwe wabaye wa mbere? Yego. Undi? Njye banyita Umurisa Cynthia. Umurisa Cynthia. Cynthia umeze neza? Yego meze neza. Nyuma ya Star for Jesus uyu munsi uhagaze ute? Mpagaze neza cyane. Ndabona biri kugenda. Yiza. Urabona biri kugenda nyuma ya Star for Jesus. Se Star for Jesus wayitabira ute wa igitekerezo cyangwa se wayumvisha ute mbere yo kuyitabira then uyitabira ute uyiza mute nicyo cyatumye nirihebanga bakoresheje kugira ngo uze mu bantu bari nomine batoranyijwe gutsinda mu gutwara ibihembo. Okay, Star for Jesus bayinyanditsemo ntabizi bayinshizemo nabizi ya barabimbwira ndabyishimira mbega nk'umuhanzi uhora witeguye uhora witeguye aho bagu mbega baravuga ngo intore ihora yiteguye aho izajya gutabara okay niko bimeze noneho reka tugaruke ariko ntagusoje yeah okay bayinshizemo gutyo then barambwira ati sa ukora practice cyane kuko twari turi no mu gihe cyo kwiga ariko nkabiha umwanya buri kintu nyine ugomba gushakira umwanya wacyo ya nkakora practice gusa sinabyimvagamo ko nazamarushanwa nyine nditinya cyane ariko bona biro kandi ushyizemo ko kwitinya rero kuki witinya rero ntago mbizi bimbamo ariko ndi kugerageza kubyivanamo izo ni imbaraga nkeye kuki wemera imbaraga nkeya ngo zikubemo ntabwo numvaga ko nzi kuririmba ikiza nuko wabonye kubibashije reka tujye kuri Ange Ange wowe byagenze bite uregereza mikoro ndamwigana ntabwo twari tubizi ko tuyarimo aha barabitubwiye rero birabanza biratugora kubyakira ariko nyine tuyisangamo muyisangamo none wowe nirihe bango wakoresheje kugira ngo utsende banga nakoresheje ntabwo navuga ngo ni Imana yabidufashije ya ni Imana ariko hari ukuntu wateguraga then ukanasenga Ange kugira ngo uwa mbere muri ijwi ryiza hari akantu urabona
hari igihe umuntu agenda nyine agagenda agakora practice akitegura ariko akagira nakantu kibanga niyo mwakorana practice akafite akantu yibitseho azakoresha kumwe hari kowe kugira ngo atsinde abana bare mu benshi barenga 100 ukagera ku rwego rwo kubwa mbere mu bana bangana kureye abajaji batandukanye byico bitandukanye auditions tubwire iryo banga kugira ngo nabandi bazari kwikiza wenda cyangwa se bakwigire ibanga no gusenga Imana nyine narasenze Imana irabimfasha bisobanuye ko wasenze kurusha abandi narasenze wasenze kurusha abandi oya nabwo nabarushije ariko nyine narasenze turi muri audition hari abantu babonaga nawe koko bakuko bakurusha bakagutera ubwoba ati hano nanyigize ubwoba eh cyane uramwibuka umwana ndamwibuka so ndamwibuka okay reka tugaruke ko uruhare rwanyu rugukuntu n'ababyeyi uburyo babafata ese hari umwihariko w'ababyeyi utuma mwebwe mugera kuri urwego urahari cyane ese ubundi ko ndebe mwita mwese mwikize cyarimwe Ange ufana iki na Cynthia Cynthia no mu best wanjye no mu best wa okay mbega mubitsanya amabanga okay mubitsanya amabanga noneho ngaho mutubwira uruhare rw'ababyeyi banyu uruhare rw'ababyeyi icya mbere ni urukundo batwereka batwereka urukundo bakatwereka ko badushyigikiye bakanadutoza Cynthia gerageza utubwire ukuntu nyine ababyeyi bagutoza ukuntu ababyeyi banoza mama wanjye azi kuririmba niryo banga okay mama wari azi kuririmba none nkaduhishushe mu rugo yo mwicaye nta ibintu byinshi byo gukora bihari mama wanyu nyine abahaye umwanya wo kubatoza tugire ya mama niyo yaba hari icyo ari gukora itwicaranye gusa nkumva indirimbira jati ambwiye ati se niyo atayizi tireka yinyigishe tuyiririmbe ambwiye ati ndakwigisha amajwi iki akangira inama ya ibintu nk'ibyo akakugira inama ibintu nk'ibyo reka tuze kuri Ange uruhare rwa mami mu iterambere ryo kuririmba cyangwa umuziki niri nuruhe ni cyane kuko mama aramfasha akangira inama akanyereka nyine ko hari icyo nshoboye none rero hari amagambo umubyeyi abwira umwana ukumva ko ayo magambo amufashije tubwire nk'amagambo abiri mama wajya akunda kukubwira nyine ukumva arakubatse cyane bituma ugera kuri urwego ukumva ko Ange uzajya imbere y'abantu harimo abajaji haje abantu benshi bitabiriye ubundi ugatsinda ukagera ukabugwa wa mbere ijambo mama akunda kumbwira cyane iyo mubwiye ngo ngiye gukora iki arambwira ngo amaraso ya Yesu agendane nawe icyo ni icya mbere iyo ni ijambo rya mbere rya kabisa rya kabiri arambwira ngo ujye utinyuka mbega aragutinyura none Ange ko buri gihe mba mbona hari ukuntu witinya nditinya ariko bizashira ryari ngo bize ariko bizashira turava mu kiganiro byashize okay reka rero tugaruke niki kibatera kuririmba duhereye kuri wo ikintu kintera kuririmba icya mbere ni uko ari impano nahawe n'Imana ni impano wahawe n'Imana ugomba kuvuga ubutumwa bunyuze mu ndirimbo icya kabiri ni ukugira ngo ntange message ku bantu bari mu isi ya biba indirimbo wenda ndirimba zigira icyo zibahindura yego Ange ni iki kigutera kuririmba nkenera kuririmba ndabikunda cyane kuko bituma uruhuka se cyangwa hari impamvu nyine nyirizina ituma uvuga ngo reka ndirimbe mpamvu mbikunda abarimo message nziza cyane cyane mu ndirimbo bituma nagira kuririmba birafasha ye biramfasha cyane birakuruhura
cyane. Are. Okay, noneho reka mbabaze ikibazo. Hari ikintu usanga umuntu yumva indirimbo kumva arayikunze, Ange akumva agize inspiration zo kuririmba. Ese Ange, yufashijwe cyangwa wumvisha indirimbo nyine ukumva urayikunze cyane? Wumva nawe hari amagambo amanutse nyine icyanditswe kimanutse ku buryo nawe uhita uvuga ngo reka nyarukire mu cyumba mfate ikaramu n'agapapuro nandike amagambo araje? Eh, hari igihe bibaho. Ubu ufite indirimbo? Yego. Oh, okay, ubwo dufite yagashya. None Ange rero reka tuguhe umwanya uduhe kuri icyo cyanditswe binyuze mu ndirimbo, utwumvisha ukuntu ubutumwa ubushaka gutanga n'uyu munsi itanga ubutumwa binyuze mu ndirimbo, kandi ni impano wahawe. Ese ubundi wari uzi ko ufite iyo mpano? Oya, ntabwo nari mbizi. Nabimenye. Wabimenye ryari rero? Muri Safe for Jesus. Ugatsinda. Wowe tubona ko ufite impano. Wasanze ufite impano iri ku ruhe rwego? Nagerageza kure cyane. Kizagera. Ugomba izahagera gute? Nimbikora mbikunze, ndimo izagera. Kandi urabikunze. Bisobanuye ko igiye kuzamuka. Eh. Okay, Star for Jesus rero ni itangiriro ryiza ryo kugira ngo ejo bundi tuzabone Ange, tubone Ange umeze nka Daniela, tubone Ange umeze nk'aba superstar dufite mu gihugu cyacu, bakomeye cyane kandi bavuga ubutumwa binyuze mu ndirimbo. Ese mukunda ubundi uwuhe muhanzi? Twahereye kwa Ange, ndabona murebana. Ange, ninde role model wawe mu kuririmba? Israel Mbonyi. None se ubwo uhuye na Mbonyi muri santere, umunota umwe mufitanye umunota umwe, wambwira iki? Nabwira ko nkunda n'indirimbo ze. Ego. Wambwira ko mukunda, ukunda n'indirimbo ze. Ibyo bikagufasha iki mu iterambere ryawe ry'umuziki? Byamfasha kuko nahuye n'umuntu nkunda role model. Nuko umwaka aga picture? Oya. Mugakorana akaririmbo? Mbega wa mwaka korabo? Wamubwira ko uri ndese umwaka korabo? Ndi Ange. Mu munota umwe wabivuze byose? Nabivuze. Ange, tuve hano wateguye neza ukuntu wabwira Mbonyi, kuko ayo mahirwe ashobora kuzaza umunsi umwe ahantu utazi, ugahura n'umuntu ukomeye, kandi wagira icyo akumarira mu buzima bwawe. Rero ugomba kugenda ufite muri wowe ikintu wamubwira kandi cyahita kikuzamura ku rundi rwego. Wowe Cynthia, wamubwira iki uhuye ubundi ukunda nde? Njye nkunda abahanzi benshi cyane. Yego, ko rero come on. Nkunda abahanzi benshi cyane. Ariko nanjye Mbonyi ndamukunda. Nawe ukunda Mbonyi? Nta wundi ukunda se? Nkunda benshi, nkunda Prosper Nkomezi. Noneho twagiye uhuye na Nkomezi muri santere, 1 minute mufitanye umunota umwe. Ikintu cya mbere namubwira, mbwira ko mukunda, nkahita musaba korabo. Atanakuzi se? Namubwira ati nitwa Cynthia, ndagukunda, ndagerageza mu kuririmba, nshaka ko ntoza tukanakorana korabo. Wow. Urumva ko Cynthia hari akantu akurusha Ange? Ariko Ange wagiye utegura wamukope nuko yakoze. Okay, noneho twagiye kuri Ange. Ange, duhe indirimbo. Abantu bakurikiye Shiro TV hariya barategereje Ange, umuramyi wabaye wa mbere muri Star for Jesus season 3. Umaze harya iyo kwezi kurashize? Ntabwo gushize. So bategereje umuramyi wabaye wa mbere muri Star for Jesus. Ange, welcome. Murakoze. Ngiye kubaririmba indirimbo ya Aime Frank, ndamukunda nawe cyane. Gusenga kwanjye kukugereho manurama oro yanjye, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi,
umumugisha wawe kukutanga namubabarubamo ungomereza amaboko kuko nshobozwa nawumimbaraga. Aha, Ange, urakoze cyane. Imana iduhe umugisha wayo itanga, udukomeze maze tuyikorere. Reka tugaruke kuri Cynthia. Cynthia, ufite indirimbo yawe? Yego, ndayifite. Iri gospel cyangwa sha umwana na kasekira? Okay, Cynthia, waduha akantu gatonya kavuga ku ndirimbo yawe? Ange arayizi se ngo mufatanye? Oya, warete se nkazayiririmba narayisohora. Oya, nta muhanzi ubu ufite indirimbo ibiri. Ntabwo wayisohora? Mbega uri gukipinga. Okay, wese ubu hari umuntu wagushishura? Abantu baba bacanye ku maso. Okay, reka tugaruke noneho kuri wowe nama ku ndirimbo z'abandi muri ba bahanzi ukunda indirimbo imwe. Shiro TV turagutegereje. Okay, indirimbo ngiye kuririmba ni indirimbo ya Prosper Nkomezi cyashya bayita Nzakingura. Wow. Nkunda bankunda kandi abashakana umwete bose bose bazambona mukomange Nzakingura musabe icyo mushaka cyose nzakibaha. Nkunda bankunda kandi abashakana umwete bose bose bazambona mukomange Nzakingura musabe icyo mushaka cyose nzakibaha. Sinigeze mbona ivuga n'ibibe. Sinigeze mbona ivuga n'ibibe. Sinigeze mbona ivuga n'ibibe. Sinigeze mbona ivuga n'ibibe. Wow. None iyo ndirimbo kuki uyikunda? Iyo ndirimbo ni nziza, irimo amagambo menshi meza cyane. Abiragufasha? Biramfasha cyane. Abiragufasha? Abiramfasha. Nuko Imana nyine itubwira ngo dukomange Izakingura, tuyisabe icyo dushaka cyose izakiduha. Wow. None ujya ukomanga ryari? Nkomangira amasengesho. Ukomangira amasengesho? Usenga ryari? Ntabwo navuga ngo nsenga ubu ngubu, hari igihe mba nicaye gutyo nkahita numva ndi muri iyo mudu. Uri muri iyo mudu? None ayo nta masengesho yo kwiyiriza se? Ayo kwiyiriza arategurwa. Ryari wende? Ntabwo navuga ngo ni uyu munsi nyine. Ubwo ndashaka kwerekeza mu cyumweru cyawe ugiramo akanya ko gusenga wiyirije? Ego. Kwa kangahe? Nkunda gusenga cyane cyane kwa mbere. Harabura umunsi umwe gusenga? Okay, noneho reka tugaruke kuri uburyo mwitwaye muri Star for Jesus. Nanone isomo Star for Jesus yabasigiye. Ange, you are the winner, first winner. Byaramfashije cyane, byatumye ninyuka numva ko hari icyo nshoboye, bituma nareka ubwoba, ntagirega ubwoba. Ariko nyine ubungubu ni buke, ntabwo bukiri bwinshi.
Ego. Ariko Ange, hari ufite imyaka ingahe? 17. None yibonye uziko wabaye no star. Iki ni giye cyawe cyo gushining kandi uri no mu bihe byawe. Komereza. Reka tugere kuri Cynthia. Cynthia igusigiye iki safe for Jesus season 3? Ikintu insigiye nuko numva okay nabonye ko hari icyo nshoboye, hari icyo Imana yamaye ngomba gukoresha neza, ikindi nyine byatumye ngerageza gutinyuka. Mwese murahuriza ku kintu cyo gutinyuka, bisobanuye ko mwitinyaga amarushanwa menshi aze. No rero reka turebe Cynthia na Ange nk'abanyeshuri. Si muri abanyeshuri, turebe Cynthia na Ange nk'abanyeshuri, uruhare bagira muri bagenzi babo, influence mugira muri bagenzi banyu bitewe n'uko muri abantu. Okay, wenda mugeze ku rundi rwego Star for Jesus irabazamuye, ariko Cynthia witwara gute muri bagenzi babo, ugendeye ku buryo ku rwego ugezeho? Njye ubundi ndi sociable bagenzi banjye. Ubundi ahantu hose nyine umuntu wese ngezeho nyine nisanisha nawe, ngira umutima mwiza cyane. Ndumugira morale nyine. Cynthia agira umutima mwiza byizeho. Okay, none Cynthia ndashaka noneho umbwire ese kuba ufite impano muri wowe imara iki bagenzi bawe b'abanyeshuri? Okay, iyo bari kumva ubutumwa ndi gutanga mu ndirimbo bashobora irabahindura bakumva ko n'abandi wenda batakunda gospel, iyo bari kumva amagambo nyine hari ikibakurura, bakumva ko ya hari Imana mu bibazo muki, kuko n'abajya bambwira ati se iri kuririmbura dufasha. Ujye performing muri class? Ego, now niga ndirimba muri korali. Okay, utanga n'ubutumwa muri korali. Reka tujye kuri Ange. Uruhare rwawe kuba ufite impano warabimenye kuyifite ni byiza, none rero bimariye iki abandi? Ikintu bibamariye turafatanya nyine, naririmba harabo n'umubaza muri korali kubera nyine ukuntu ndirimbo bikabafasha nyine nabo bakumva baza. Ikindi nanjye biranshimisha, mbonye umuntu nyine ashimishijwe n'ikintu nkora akabikunda akumva ko yaza tugakorana. Ese mwavukiye mu gakiza cyangwa mwagiye mu nyuma? Aya, twakavukiye nk'uko ababyeyi bacu barakijijwe. Ababyeyi banyu barakijijwe. None ni iki mubona ababyeyi banyu bakoze mwakwifuriza ko n'abandi babyeyi bakorera abandi bana babo, kugira ngo nyine mube mugeze aha ngaha muririmba mwitabira amarushanwa mugatsinda? Ni icyo ababyeyi mubona bakoze? Ababyeyi baradushyigikiye cyane, baradushyigikira ukumva ko impano zacu zakura tukagera ku kigero cyiza cyane, bakadushyigikira bakatugira inama ya muri byose. Ange, ni icyo ubona ababyeyi bawe bakoze gikwiye kuba isomo ku bandi babyeyi kugira ngo babwire abana babo mu Rwanda? Ange, nawe njya kureba ibya Cynthia. Igiza mikoro, iyegereza mikoro. Baradufasha cyane, bakaduha courage. Yego. Baragufasha bakaguha courage. None muzi kuririmba cyane. Ese mufite ibyuma murepeteraho bigenda bite? Abana badafite ibikoresho iwabo ni iki wababwira? Ni gute ubigenza? Ni he banga mukoresha kugira ngo amajwi yanyu ahore ari ku rundi rwego kugeza ubwo mwitabira irushanwa muri COVID-19, aho mutari mufite umwanya n'igihe kinini cyo gukora repetition, ariko ukumva ko mufite ijwi ry'umwimerere? Byagenze bite? Ni he banga mukoresha ibanga? Ntabwo ibyuma utanayifite waririmba. Ego rero waririmba ni ibisanzwe, ni ugukomeza kuririmba ukumva ko ushoboye ukaririmba tu, ijwi ryawe rikaguma ari ryiza. Ange,
uririmbira mu idushe uririmba ryare diribira yigeze microphone yaba mu rugo yaba ku rusengero hose ndaririmba wowe uhora mu buzima bwo kuririmba icyo rero nicyo kirango muramye wundi muramye ni umuntu aho ari hose yari iyo yiyibye akaba wenyene usanga yahanishije sometimes abameze nk'umuntu nyine sendeka twe kuvuga ikoresha iramvugo ariko nicyo kirango baramye mukomeze muwe baramye kandi turabibashimira murabona ko na Shot TV tuba twabatumiye kubera ko urwego amugezeho mukomerezaho reka tugaruke rero kuri ababyeyi ndi somo mugendeye ku buryo mwabonye Safe for Jesus none mu gihe cyo musaba ababyeyi yaba banyu yaba n'abandi babyeyi muri rusange murabasaba iki nyuma yuko mutsinze Safe for Jesus murasaba iki ababyeyi banyu murasaba iki abandi babyeyi bo muri iki gihugu Cynthia wake up okay iki nasaba ababyeyi no gushyigikira abana babo bakabumva bakabumva nimba umwana akubwiye ati mfitiye impano cyangwa ari ibikorwa ari kugaragariza umushyigikire umusengere umugire inama nicyo ngicyo nasaba ababyeyi aho ni muri rusange arasaba inama ababyeyi kandi abagira n'inama arababwira ngo mumushyigikire abana nubona umwana afite impano umuzamure umushyigikire wemere diso bitangwa n'amafaranga nimba bisaba amafaranga ushobora kwigumwa bimwe ariko kubaka ahazaza h'umwana binyuze mu kuririmba binyuze no kumutinya kuko tumaze kubona ko aba bana batinyutse kubera ko bitabira amarushanwa kugira umwana azabashe guhagarara mu ruhame agire ijambo atanga akiri mutonya nuko umubyeyi aba yaramuteguye Cynthia ati mubatinyure mubahikire mubabe hafi reka tujye kuri Ange Ange muri rusange ababyeyi murabagira ihe nama twabagira nako ni iki mubasaba kuko uri umwana we icyo twabasaba nuko no gutinyura abana babo bakabaha umwanya bakabumva icyo bashoboye akaba ari cyo nyine baberekezaho kwihaye umwana uburenganzira bwo gukora icyo ashaka nyine biramufasha nawe yuhaye umwana uburenganzira gukora icyo ashaka biramufasha Ange noneho rero mami wawe na papi wawe ngaho basabe dore bazagikurikirana iki kiganiro none rero ni nyine uhita ukabasabira hano nyine kugira ngo bazabone ko hari ikintu kiri ku mutima wawe ubukeneye ubakeneyeho ikintu mbasaba cya mbere ni kumba hafi bakagumya nyine kunshigikira nk'uko babikora iyo ni pati y'ababyeyi tujye kuri pati y'abashumba y'abakozi b'Imana aho usengera nibwo rero urabasaba iki ikintu nabo mbasaba ni ukujya basengera bakanyine bakadushyigikira bakabashyigikira sente ku babyeyi bawe bagiye gukurikirana iki kiganiro gira ikintu basaba bavuga ati kumbi Cynthia buriya abagafite mu mutima ku buryo urakamukorera Cynthia ejo bundi tukamubona ku rundi rwego nyuma yo gutsinda Staff for Jesus ejo bundi tukamubona ahandi ngiye ikintu nasaba mama na papa no gukomeza bagakomeza bakanyitaho cyane bakakomeza kungaragariza urukundo nk'uko babikora bakanashyigikira cyane nyine bakansengera nicyo ngicyo nabasaba bagomeze bakugagariza urukundo bagushyigikira ukunda keya koko wese urazitanga wapi urikunda okay noneho abashumba abakozi b'Imana aho usengera n'icyo ubu basaba ikintu nabasaba nabo no gukomeza kudutoza bakatwigisha bakatwereka inzira zikwiye ya kugira ngo tugire icyo tuzageraho kandi cyiza muzageraho kandi cyiza noneho rero reka dufate umwanya tubahe umwanya mufite indirimbo mwakora mufatanyije okay
ubungubu akaba ariyo mpamvu tugiye kubaha umwanya mukakaririmba kukaririmba umufatanyije mu majwi meza cyane wenda nanjye nabafasha n'insanganyiza ariko ibindushya byo ni byinshi ariko mfite igihamya ku Imana yanjye itaginanirwa yangurukisha ijuru ku ndo rwayo rwinshi none ubu ndemye singitinya ntagicyo nzakora nzazamura ibendera vuga icyo mwami wankoreye nanjye icyo nzakora nzazamura ibendera vuga icyo mwami wankoreye kuko utari umuntu kuko utari umuntu maze ngo witiranye icyo wageneye ubuzima bwanje wow murakoze cyane mufite amajwi meza kandi Imana irakomeza kubayobora mujye musenga cyane kuko abantu bafite amajwi meza Satani arabiba abashaka nyine ko mutayakoresha mu nzira iri gospel ya yo kubwiza ubutumwa bwiza ahubwo abashaka ko muyijyana ubwo rero musenga cyane kandi koko mubiha agaciro mugire uru intego mwiha mugire aho mushaka kugera ariko sinasoza ntababajije Ange urifuza kuba nde ninde Ange wa hazaza banifuza kuzaba yegereze microphone banifuza ko Ange wa hazaza w'umuntu ukomeye ufasha gira umutima w'urukundo ego nibyo ufite ishusho ya Ange se mu mutwe wa hazaza okay Cynthia urifuza kuba nde nge Cynthia wa hazaza nshaka ni Cynthia utanga ubutumwa mu ndirimbo zikagira icyo zihindura mu bantu zikababohora ikindi ni Cynthia ukorera Imana ako Cynthia hari akantu nibutse ukunda chemistry none uzabifatanya gute no kuririmba rero biriya bisiyanse amasiyanse se ntago buri kintu ugiha umwanya wacyo ya kugira ngo binagende neza kimwe kitazica ikindi yego Cynthia gufatanya science na chemistry iyo science harimo amasomo menshi mibare shimi biology na za physics ariko abiha umwanya wabyo kandi ntibikuraho ko azikuririmba kandi azakora ubutumwa bwe neza mbega murifuza kuba abantu bakomeye mu batanga ubutumwa bwiza binyuze mu ndirimbo ubwo nuwuhe muhanzi mwifuza guhura nawe ku buryo avuga ati aba bana rwose reka mbarebere Cynthia urifuza guhura nande Cynthia abuza amahita murifuza guhura nande Prosper nkomeze okay dukomeze nari ndiza Ange aho burifuza guhura nande Kedia cyangwa Mbonyi undi ninde Kedia ubwo Mbonyi cyangwa Kedia niba buni iki kiganiro turabasabye bazagushyikira uri ready se iyo kushyiramo iryo jwi neza utazabasebya icyambere ni ugutanga ubutumwa
Okay, tubifurije umugisha rero n'amahirwe kandi mukomerezaho mwitwaye neza muri Star for Jesus. Tubibutsa ko Ange ariwe wabaye wa mbere muri Star for Jesus mu kiciro cyo kuririmba, Cynthia akaba yabaye wa kabiri. Ariko ubundi amafaranga mwayashyize umwara yamaze guse mwaramaye mwahaye abakunzi ba Shiro TV muzaduha ryare tuzayabaha kuyo tuzakorera. Ntacyo ubwo reka dute bakunzi ba Shiro TV murabyumva amafaranga bazakorera bazaduhaho mwebwe mukore subscribe share na comment amafaranga Cynthia na Ange baraduhaho rwose nta kibazo. Reka rero tubashimire dusoze rero buri muntu nindura dusengera ariko ni Cynthia murakoze cyane karibu Cynthia mu isengesho dusoza kandi bakunzi ba Shiro TV tubibutse rwose mushyigikire impano z'abana Star for Jesus season 4 abana benshi bazabe bahari kandi mwabashyikiye muzabatoze mehere uyu munsi mubatoza mubazamure mu mpano zabo kandi twifuza ko abana bajya ku rwego rwiza bigizemo uruhare n'ababyeyi akugira umwana azahitemo inzira mbi we yayitaga nziza wagira uruhare rwo kumuhitiramo inzira nziza akayikurira mu murakoze cyane. Ange Cynthia dusengere dusoza. Mana nziza tugushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe tushimira Imana yera ko udufasha ukaturinda ukaturindira ubuzima ukaturindira ubugingo. Mana yacu rero tugushimira Imana ko byose kubwiye interview mo ko byose waduhaye ikabigenze neza uzi ukomeze twagure ukomeze dukoreshe umurimo wawe icyo waduhamagara buri icyo dukora Mana yacu ngawe n'ubani na buri muntu wese abareba ko byose kino kiganiro ubaho umugisha kandi uhe umugisha buri muntu wese. Cette prise est ma chouette, c'est mon dieu, c'est amen.